nyuma yo guhugurwa na HDI imyumvire yanjye yahindutse. Twigishijwe uburyo butandukanye bwo kuboneza urubyaro, ikindi kandi twigishijwe uburyo ki umukobwa aramutse ahuye n'ihohoterwa aho dukorera, uburyo ki yatangamo amakuru ndetse n'uburyo yafashwe. Hari imyumvire runaka yatuvuyemo, twitiranyaga ibintu. Mu by'ukuri ku bintu bijyanye no kuboneza urubyaro, usanga haba hariho amakuru atandukanye. Umwe akakubwira ibintu, undi akakubwira ibi, kandi mu by'ukuri atarabyize. Niyo mpamvu aya mahugurwa hari umumaro atumariye, kuko twasobanukiwe neza ko hari uburyo bumwe bushobora kugora umuntu wajya mu bundi bukagutunganira, cyangwa se hakaba ari n'umuntu ufite umubiri utandukanye n'uwa mugenzi we. Umwe yakoresha urushinge bikabasawa, undi yakoresha ibinini bikabasawa, undi yakoresha agapira bikabasawa. Nasobanukiwe ibintu byinshi bitandukanye ntarinzi. Nk'ubu nk'ikitaro dutuyemo hari abana benshi usanga baba ari abanyeshuri bagaterwa inda n'abantu bo mu miryango yabo, ariko abo bana ntibabone ubuvugizi, ntibabone ubufasha. Ariko namenye ko bashobora kwegera ikigo nderabuzima kibegereye bakaba batanga amakuru, hanyuma bagafashwa gukurirwamo izo nda mu buryo bwemewe n'amategeko, bakaba bakomeza ubuzima bw'ishuri, ntibacikisha amashuri yabo. Twasobanukiwe rero neza tudashidikanya ko uburyo bwo kuboneza urubyaro bugiye butandukanye, anako n'imibiri yacu itandukanye. Nta mpamvu yo kuva amakuru y'ibihuha yo kuvana hirya no hino bagenzi bacu batubwira ngo byanguye nabi, nawe ugahita wumva ko bizakugwa nabi. Niyo mpamvu rero tugomba kuboneza urubyaro 100%.